nabageni bari batangiye kumva nk'ikintu cyo kuneza neza ati nako musimbuka ariko amasaha yabafashe nimwihangane muraza gusimbuka umwanya nuboneka reka tubanze dukurikize batweretse ukuntu basangira batweretse ukuntu banywereye hamwe bafatikanije ubu bagiye kutwereka ukuntu noneho bazaza basangira ati ni uku mu rugo rwacu ni uku uzahasanga abantu barimo gusangiza abandi ati ni uku muzadusanga mu rugo rwacu ariko ibi bintu ni byiza mwokaza uku nta mpundo zikihaba nta n'amashaki yaba baje ati ni uku tuzajya tubigenza kandi ibi bintu ni byiza rwose abafotora rwose barafotora rwose reka tubanze tugarukana kwa ngabo kugufasha atari kubu n'amaboko abiri yabaye ukuboko kumwe yumvikanye kugira ngo ngukunda muhire terura ube nk'uweza imakire umwere ku kuntu umutima w'urukundo kurimo atari amagambo gusa no mu gusangira muzaza gusangira hari amahoro ati nuko nuko ati nuko imakire atari yaje reka nanjye nkwereke utazajya kugira ngo none niwe wagira ku mutima mwiza kundusha ati burya abakobwa basinga natwe turakunda tukanakundwakaza n'abagabo ati ni uku tugabura ntidusonde ati ni uku abakunze cyane reka tubasabe nabo bakirizima ayo majwi ko ari makeya cyane kumwangavira ati ni uku niko tuzaba twicaye mu rugo dutuje ati ntimuzadutekerezeho gutana tuzaba duteye igiti kizatuma duhora duhuza nuko nimwicare kandi ukabisoza mu gihe ushaka tubishimiye ko waremye ibirori byiza by'abana bacu turasa nk'amasha byashimishije byanejeje abantu bose nk'uko wabona hano abandi bataraha temerere mwami wacu yesu ube hano abantu ni muhango w'ubukwe uwumwe n'icyubahiro ufashe abana basezanye uyu munsi ufashe imiryango yose yateraniye aha ngaha ababyeyi babo inshuti n'abavandimwe n'umukunzi ndetse n'icyubahiro gahunda ubaye nawe mpamo imana kandi ibyo urimo byose biratungana kandi bigasozwa neza bakiritu yesu umwami wacu amen ijambo muracyarifite reka tubaho umwanya reka nongere nshimire umuhungu waje kuko abimenye kuko uyu munsi ari uw'impanga nongere kandi nsabe musinga ngo hejuru nawe musuhuze kuva kuri gongwa ukagera hano ntabwo byoroshe ntabwo ari ruto kandi ni imisozi miremire uraho musinga uraho neza ko tuyanze n'amahoro n'amahoro kuri gongwa n'amahoro n'amahoro haracyaba ya mbere hari umuco ubu nyine nta kuri hano ubu hari umuco ubu hameze neza nizere ko n'amata ameze neza nanone nsabe wa mukobwa wo kwa gasita anyarutse yihuta kugira ngo twakire musinga muri iki cyicaro cya gasita oya ni za gatanu reka nsabe nanone ababyigiye nibaze badupfundurire iyi nkongoro kugira ngo tuje gusangira kuko ubu ngubu hari ubuhanga bwo kumenya imitemeri bigashaka gusa nk'aho ariko bugezweho abantu bose basa n'amahoro amahoro ibyo bari bizaye byabyaye ubu neza ubu ni kwikongoro zisigaye zimera ntitemere n'agakombe rero reka nawe ngo dusabe kugira ngo bayagutwaze ayo mata nayo kukwakira muri urugo rwa gasita abana ntibagutwaze ariko bagapfuke hanyuma tujya kuganira twikiranye urakoze tuyane
habibiri abavugaho ariko nayo muri mo kuvuga abavyeyi nibyo bironda nibyo byose mwakoze cyane kuganira nk'imfura mwakoze gufuhera abana banyu fuhera iza kiryo reka gusaba umubyeyi aduhangure kugira ngo habe twakira aba bantu bagendanye tubereke ukuntu tudasangira twenyine dusangiza n'ababyeyi ati uwo mutima twarawutoje ntabwo tuwutoreye hano nk'uko tugituye twabibwiwe ko tugomba gusangira n'ababyeyi ye biruguye kabisa ati ibyo dufite tuzabisangira n'ababyeyi bakaba bagiye kutwereka uko batweretse uko basangira ariko bagiye kuja mu gikorwa cyo gusangiza ababyeyi kugira ngo ducokoze uburyo umwete reka duhere ibumoso bwanje mbona babaye bakwe ati ni ukuri murebe imiryango yabakunze ikabishimira Indondogozi no kuzina nguko bavandimwe bari inyuma
n'abari mu hagati reka dutuze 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 kuko kurya ni kotera ubusaku no kunywa utabashije uwo bitagezeho soza matahari kazi byaye ariko dusoza umugeni ukeye no kumfura yanjye byayizima mwana aho yari yagiye umusitari ageze kuri gongwa ahabona umwana wo kwa musinga agarutse atubwira amakuru y'ubutumwa yari yagiye abwiriza ariko aratubwira ati nahabonye n'umugeni kandi ni ahandi sogokuru ahora atubwira akatubwira ngo nimugera kwa musinga muze ahatsinde ihembe ndi none ngo uwo mwana naramubonye bibaye byiza mwaka kumumbariza nuko mubyeyi nzima ntitwatinze twatumiye umugabo araza ageze kwa musinga mwaramugururiye irembo muramwemera umubwira amagambo yururutse imitima kandi muramutuma ngo gende kwa gasita nimugera kwa gasita muzamubwire ngo ni kurya bisanzwe kwa musinga hari abageni ndetse n'inka zirahari gasita yitse umutima bukeye nanone afata gaju arayikinga arayizana kwa musinga ageze kwa musinga mwarayugururiye murayuhira murayishora kandi muyifata neza iba karyasi na rya wa mukobwa ngo ni kamuzindi ibaye inka muzindi tukeye nanone ntimwareke ati twareke kwa gasita gasita afata andi mata araza ashita gaju ni yayo navuga ngo muzayiragire ku nzira muzayirinde imanga ntimukayikenane kandi nimwagire urubanza muzayirucishe nuko mbyeyi nzima musinga gasita ahageze warabyemeye gaju urayisigarana ni yayo kandi uravuga ngo nzayiragira nzayirinde imanga ukeye nanone inzara irogereza umwana tubwira kuko inzara ikiri yose gasita afata andi mata araza asaba umunsi wo kuzakiranuka nanone ntimwabitinzemo mwamuhaye umunsi muramworohera dore koko kwa musinga batazabagorana no kwa gasita gasita yumvise uwo munsi arawitegura ukeye nanone usugeze azana barumuna ba gaju n'abakuru bayo baraza gasita aragukwira uramukosha uramurongoranya ndetse uragaburura kwiza gataho birangiye nanone gasita atashye aravuga ati inzara iracari yayindi ukeye fura yanje byayizima ibyahekeye aho afashe amata araza atuma umugabo aravuga ati mugende kwa musinga mubwire kuko nshaka kuko apekera nanone imakire naje nshaka sindamubona mu rugo mukamisha naje nshaka ntawe ndabona ati none ndashaka imakire mu rugo araza ageze kwa musinga ntimwagoye umuheza uyu munsi nawe araza arabitegura gasita yateguye yatetse kandi yafashe byinshi byo kubitegura dusambiye dushashe ndibwira yuko n'amazi mwanyuje ku birenge mukihagera yabakiriye yabahaye icyo kunywa yabahaye icyo kurya mwicaye muguwe neza izo ntebe nizanye bateguriye yahamagaye inshuti n'imiryango kugira ngo baze bakire umusinga umuzaniye ijambo rikuru yari ategereje none inshuti yaje musinga akaba mpagaze aha kugira ngo aba bantu ni we bateze amatwi ijambo nyamukuru ni iryawe ahasigaye inshuti yaje urakabyara utegereje ijambo ryanjye riza gutuma umutima wawe usubira ku itegeko rero ntegera kugira ngo ibyo jambo byo kuri kubwira wategera uri hafi dore ko uteruye uvuga ati twaricaye iwacu turatarama kwa gasita dore ko twakunda kugira ibitaramo bitinze ati gasita yarataramaga agatinda akavuga amazina y'inka akavuga amacumu n'amahamba ati ndetse ibintu byinshi yavugaga benshi bamwitaga umuhanuzi kuko ibyo yavugaga akenshi zabaga ati rukeye yaratubwira ngo banabanje mureke barate inshuti ati ngira inshuti nyinshi atari ko hari nziza mu isoko ati iyo nshuti mbabwira ni inshuti mugendana ntigusige ati mwasangira ntigucure ati mwanyagira mu byubwe ko ari yo yorose atagiye ku bitaro kwa iyo nshuti nta yindi musinga ati nuko uturana ibyo raga bukeye turasonza ati dusoje dusonza amasaka yuzuye ibigega ati imitiba yuzuye ibishyimbo
ativista busuzu ya mata atato dusonzara yo muri lowaka ari yo muto yo muri atinoko iyo zara parte fiterero uke imana wacu ngoja gutarama agiye no mwivuga butumwa dore ko tuza gutarama tugatinda nubwo no kwa musengaro atagarutse aratubwira ngo ndabonye umukobwa wo kwa musinga naramubengutse muzaje kumusabira ati nuko natwe turabyishimira cyane ati dufata umugabo turamwoherera tumwoherera kwa musinga atageze kwa musinga yasanze iki cyane kwaga kukikangura ku butari gisanzwe gihari ati imyuga rero ntayihaho ati nuko uwo twatumye baramwakira bamuha n'amazi aroga ati ndetse bazamuha amata y'abatarayamara bakamusiga amavuta ati nuko umwaka utinda mu rugi ati ntiyagarutse yihuta ngo ashifite aratubwira atubwira amakuru aratubwira ati abagataramara amata bakansiga amavuta kuko nasanze bamushenge na bamarume bose niyo bari bari bameze nka ya mikoba y'ingoma cyangwa yanuma yaguye kuyigaja yavuze ngo kwisanga kubaye ati yo ntabitoretse mba nagarutse ataragaruka atubwira amakuru turanezerwa kuko yadufata gaju ati gaju turayohereza ati gaju ababyeyi bamwe zibahemba ikivuguto abandi ikabahemba ishushu abandi ikabahemba umuhondo ati n'umwirire n'ibindi nk'ibyo ati wowe mwe tatarushima nuko gahunzima atubwiye dufata barumuna ba gaju turabohereza dufata n'umugabo n'amata aje gushita barumuna ba gaju ati turavuga ngo musinga buragakwiza izindi ndoramajwi badufashe rwose ati musinga ni umugabo buragakwiza ati twagize ngo tuzanye indongoranyo tuzanye inkwano adusubiza indongoranyo ati aho twanyuze hose ati abantu baza bavuga bakavugisha bakavuga ngo abo bantu uko biri kose baratara bavuye kwa musinga ati nuko bukeye n'ubundi yantarirongera ati twari dufite umwana yakama umwana utabarika akazigarura yazishora akazikura atari kuyaje gukama agakama tuzu ati twabaza umwana ati wamana ni iki kuba ukama agashekura aratubwira ati ndi muto ariko si ndi gito biterwa no kubura umukamira ati bukeye turagusaba isezerano umunsi wo kuduhekera ati uduhuye umunsi wa none ati umunsi n'izina ndaza ati rero mu kanya twabonye abagabo barebare b'inzobe n'abandi b'ibikara barebare turavuga ngo abantu bashobora kuba ari abo kwa musinga ati none rero musinga turaha gasita yatumiye abakwe n'abishwa n'abavandimwe ati bose baraha ati none rero dutegereje ijambo rikuva mu kanwa kugira ngo abantu bose batuze uravuga uraramutse nshuti yanjye urakabyara ndagushimira ko wahisemo kwa musinga mu mbaga nyinshi bakubwiye sokuru yakuraze ko afite inshuti nyinshi ariko wumva ko uyu munsi uhitamo kwa musinga iyo nzara turayikumaho murakoze cyane dore ko hari irage ihari ntabwo yari gusigaye ntabwo twari tuyisanga nari mbizi ko muyimara uyu munsi rero ndagira ngo mbugabire iyo nzara tuyikumare reka nsabe umwana wanjye nyiraruhanga emakire aje juru sinirwa murusha mbaze hano nashaka haguruke hari yari gusa kome hari yari kwiga tumurusha noneho uzagiye ko nawe ufite imbaraga nyinshi twavuze ijambo nkabura n'impundu n'ibyo pe mwana waje imakire ya nkayi gaju bakaza ubona yari ifite n'inyana n'ikimasa cy'ibihogo zijya nka zari zo kwa gasi nizo bari barazanye zo kugusa none rero uyu munsi twazanwe no kugira ngo tuguhe kwa gasi kwa gasi tariyo ba nyogose hariyo na ba nyogokuru ntumure wikanga ba nyogokuru niyo bari na ba nyogose n'abakuru bawe izo utari uzi batanakwigisha ariko kubera amasomo menshi tuzi n'ibirere z'indege wanyuzemo ntabwo uragenda uzi ko kwirwanya n'abasomye ibirere bakora kuzi iyo batamenyereye ariko kubera ko amashuri wize ntabwo wagiye uca ibidashoboka kwa gasi tuzabishobora kuko wagiye amahanga mwana wanjye rero
uhora wubaha ubwo rukundo ndizera ko rukundo rukundo uzakomeza dukorana kwa gasita hanyuma imirimo myiza wakoraga iwacu nubwo uzakomeza kuyikora dore imirimo yabanye gose igihe yatumye bagaruka iwacu ni ukubona nawe ukora neza abasita bazava kenshi gasita nkabwira ngo uyu mwana wanjye sinkubwira ngo nimuzira ko ni ngo nimureka tete Não, o que é que você está fazendo? Você está fazendo? Kadi kineje nuko duhaye bakire wati wageje mu de nizere ko naje ke kuzangira uri hamuri hafi ko riafi kineje ndari kije ndoto kumuga ko kire tukiye kubika ubwo tukiye kwa kire rere uyu musore nawo hasi wose ashowe azakugere mugi atarafa kire hasi wose ashowe azakugere kano kukiye ngo kubire gusinga ko twashimye makire wacu kandi yaje kwa bajya se Aha, tata sahabat. Pasal mereka satu si, pasal mereka ada sedemi antara si, kuku dah orang tak tahu. Agak tahu dia tu, terima kasih meja. Asyik gaya. Nau, ini buku ni, pasal aku mau kita tahu. Orang kau dah siap. Orang kau dek, kau rumahnya waktu sini. Jangan tanya saya faham sih kalau kau nak masuk ke akhir. Saya wah, ini lah. Orang kau dek. Nuyu. Abandi nabati mu by'ukuri ati natwe turashimishwa n'umukwe uduhaye ati nitworeka pe kubabwira ko umukwe twamushimye ati mu gihe cya zabukuru turamushimiye azagenda dufasha azagenda mushiki wacu ni ukuri mu basinga bagukundaga ariko natwe mu basinga twagukunze cyane ntibikubabaze ntibigutere ikiniga oya kwa gasita bakunda abakobwa bakunda abagore babo ntabwo nibayo bafata neza abana babo uhumurike rwose usubize umutima mu nda haba kugendera mu kirere wa mugani no kugendera hasi kwa gasita byose barabishoboye yewe uko nitwovuza akandi kamwe barakoze cyane ababyeyi tuganira neza yarantomboreye mu rugo ntomborera umusaza ariko arambwira ngo hari impano yashakaga kubanza gutanga n'inkoni n'isapo ngo muzeyi ngo yabikubwiye wenda kubera ko impanga wagiye bica muri zinshi ariko arambwira ngo wagombaga kuba ariko iriya matike y'abazungu hakaba bayandikaho itariki kandi bakatubwira ngo ni mudasobwa bagasanga nabo byabasoze bigatuma izacu nazo zisoba uko twari twabiteguye ntibibeho wabitoye ni uko rero reka dusabe umuntu rwose bagendanye atuye ababyeyi twarabitekereje ntabwo tubanga ntabwo twareka kubahira impano reka ibitekerezo ntibyari bihari ati data ati dore twaje atugutware n'ubundi tubukuzeho niyo iyi ngofero tukuzaniye kugira ngo dukomeze kukubwira ko ni ukuri ducishijwe bugufi kuko nitwokwambura icubahiro ati ngiyi ngofero uzakinge mu mutwe izuba niryaka uzamenye ko watuzaye twanezerewe watureze neza nuko ati nimureke naje umusaza nishire ku mutwe ngo urebe ko imbera ati nuko umusaza bigenda ati nuko bibere umuntu ati dore n'inkoni nizazifasha mu zabukuru ati nuko bana bange barakoze cyane atoya ati umutima wari hamwe gutekereza ko hari ababyeyi bamzariye umugabo ati data mubyeyi ati ingofero nguhaye siyo kuko ubutware kuko ubutware ni ubwawe adahubwo niyo kukubwira ko mwakoze cyane ati mwarakoze cyane ati ikibi cy'ibuso kuko mwatuzariye abagabo mwatuzariye umugabo
turabakunda ati reka naje gusaza nishire mu mutwe ati reka nishire mu mutwe ati ndemeye rwose bana banje simba baniye nabi ati ngiyi ni ngono uzaza witwaza mubyeyi ati ngiyi ngiyi ni ngoni ati muzabukuru zawe uzaza ukomeza utumva udutekereze kwiyongera reka turebe ibindi ati mukecuru ntugire ngo twarebye data wenyine atuya ati reka tukwereke n'impano mukecuru reka tuguhe impano ati tukubwire ko ati ni ukuri ati biragatsindwa rwose kutagira icyo tukubwira k'impano ati nitwobona icyo tuguha wowe watubyariye umutware wowe watubyariye umugabo ati nitwokibona ahubwo iki ni ikimenyetso cy'uko twabakunze namanuka dukunda ati muzakomeze mudukunde mubyeyi nuko umugore atora kuko yaranguze ambura mu mahanga ati nicyo cyazanye cyonyine nazanwa no kumureba ati kugira ngo ndebe ayo mahanga yogwa abashe kubereka ko tagendeye ubusa atuya urire ndagukunda n'umutima wanjye wose ati iki ni ikimenyetso cy'urukundo sinubona uko nkubwira atari ko iki kigaragarira abantu babone ko ngukunze nuko muhira ati atari ko muzi ko ibintu bimwe byari bitarahagera neza ati mubyeyi muhira ati oya naraje kugira icyo mvuga reka naje maze kugarurira urukundo ati urwo ni rwo rwamukuye imahanga ruramuzana kundeba ati ni iyi mpano ntoya atari ko ikinini kiri mu mutima wanjye ati umutima ntubashije gupfunduka atari ko murebera kuri utu hariho umutima ati umubwira ko umutima wanjye umukunze ati bavandimwe ntimubwire ngo hari uwundi mutima ati dore umutima wanjye aho uba naha nihuri ati nimutekereza hano arakoze cyane arakoze muhire tugenda tugaruka ku rukumbuzi no kubakunda ati turimo turagenda tukibuka ko twakagombye kugaruka mu rubi wacu nuko muhire ati mama ati urabizi neza ati sinabona icyo nguha atari ku mutima wanjye ni ukuri urabashimishije ati umutima wanjye urishimye kubabera umwana ntavukana na burya mu rugo rwanjye ukanyemera ati ntimuzamwemere n'umwana wanyu nuko mubyeyi niba ari uwo muri batisimu niba ari uwo umeze gute atari uwo mubyeyi yambereye igiti ku mutima ntazibagirwa ati ni umusaza Filipo ati sinoreka kubabwira ko inzu yanguriye ni umushimira ati ni uko nimumfashe dukome mu mashi ati kuko yanguriye ibikomeye data Filipo ni urwo rukundo tugufitiye mubyeyi ati biturimo gukora ati ni ukuri nimutwinube ati cya gihe ati hari izindi mpano twari twabitse kubera ikimenyetso cy'urukundo atarakugushyigikira ateye ntahakubwe rwose tumubwire ko atakoreye ubusa twabitekereje imitima yacu ati imitima yacu yari yishimye cyane ati mubyeyi turi abana bawe ntabwo tuzaguterwa nk'uko nawe watubereye umubyeyi mwiza ati murakoze rwose ati babyeyi iyo mpano muzahora mwitwibukiraho ati ariko ndetse uri kure namwe ati kuko imitima yacu iri hagati namwe barakoze cyane izo mpano ntizitangwe Gracias.
sinatwe twafitiye impano ateye samiye ndoje nuko tumeze muze tubahe impano ati famiye zicaza ati namwe ni muze tubahe impano ati famiye ya Pare na Marine.